Iyo munsi nje gukubwira ngo ibuka isengesho wasenze wa munsi ubwibaza byari bikugose ibuka imihigo wahize ubwo ibyago n'amakuba byari bikuzengurutse ari kwiteka Imana aragutabara iyo munsi wa none tekereza neza aho hagaze ese iyo munsi hagaze he umunyarwanda yaravuze ngo utaza hava ntamenya naho haja iyo tudahiguye umuhigo twahize kandi Imana tugire neza ninzitizi y'umugisha kuko yahagize impamvu ituma wakongera guhiga umuhigo ntago byakunda ya cuti bakunzi ba player and face tv turabasuje cyane amahoro imana itanga nabane namwe rero turabasuje abari muri iki gihugu cy'u Rwanda bari hanze yacyo nukuri kandi tubashimira uburyo mukomeza kubana natwe inkunga yanyu mukanda subscribe musangiza abandi ibiganiro byacu nukuri ababikora rwose Imana ibaho umugisha n'abatabikora turabasaba kugira ngo mudufashe irivuga butumwa kandi ndabizi ko Imana izabagororera rero je ubasuhuza ni Jean Marie imbere ya kamera tubafite umupapa mwiza cyane abakunda kudukurikira ntago ari ubwa mbere mu mubonye aherutse kutugezaho ubutumwa bwiza mu buryo butandukanye hariho ibiganiro bye rero nagira ngo ku bantu bakubonye bwa mbere mwene data ariko muraho turaho neza turashima imana murashima imana rero ku bantu babonye bwa mbere mwabibwira mwamara kubibwira mu gasenga imana amazina yanjye nitwa Nzabarinda Aimable yego ndi umugabo ushima imana ndubatse nturutse mu ntara y'uburengerazuba mu karere ka Ngororero yego kadusenge tugwa icyubahiro mwami kuko gikwiye turagushimye cyane kuko uri imana yo gushimwa turakunezererewe uwiteka imana yacu iri mu ijuru kuko wemeye ko twongera kuboneka muri isadume umukabazima kandi tuvuga ijambo ryawe rirakiza ijambo ryawe riratabara ijambo ryawe rirahumuriza ijambo ryawe riruhura bari barushye bakanezerwa ijambo ryawe ritanga ubuzima aho butari Niyo mpamvu isanki tukunezerere kuko twemereye kuboneka muri uyu mwanya. Turaguhamagaye uteka Imana kugira ngo uze ushyikire ijambo ryawe wavuze uririnde kugera ubwo usohoze ibyo wari se ibyo ryasezeranije. Kuko uri Imana isohoza isezerano. Akanya nkaka ndasenze kugira buri wese ukuri iki kiganiro abone umugisha uva mu gihugu cyo mu ijuru. Buri wese ukuri iki kiganiro mwami aruhuke mu mutima wari urushye kandi buri wese waru fite kibazo icyarcyo cyose kuri Imana bishoboye umuhe igisubizo kuri Imana dukunda urukira kudufasha no kutugirira neza tubise mu izina rya Yesu umucunguzi wacu amen nongeye kubasuhuza abakurikiye Prayer and Face TV muri aka kanya nezererwa Imana mu mutima wo kwifuza kuganira namwe ku ijambo ry'Imana nkuko abamaze ko tumenyeranye nkunze gutambutsa ubutumwa Imana iba yampaye ariko nkuko nayo babwiye n'ubundi ko nigisha muri byinshi Imana iba yampaye njya nifuza ko naganira n'ubwo ko bw'Imana kugira dufashanye dusenge duhugurane kugira ngo Imana igire icyo yakora mu buzima bwacu muri aka kanya tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana turasoma mu gitabo cy'umubwiriza igice ni cya gatanu umurongo wa gatatu kugeza ku wa kane igitabo cy'umubwiriza igice ni cya gatanu umurongo wa gatatu kugeza ku wa kane handitswe ngo nuhigira Imana umuhigo ntugatinde kuwuhigura kuko Imana itanezererewe abapfapfa ujihigura icyo wahize guhiga umuhigo ntuhigure birutwa no kutawuhiga aya ni amagambo y'Imana kadusome no mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri ice ni cya gatandatu umurongo wa cumi kugera cumi na gatanu gutegeka kwa kabiri ice ni cya gatandatu umurongo wa cumi kugera cumi na gatanu handitswe ngo Uwiteka Imana yawe nimara kukujyana mu gihugu yarahiriye ba sekuruza banyu Aburahamu na Isaka na Yakobo ko azaguha ukagira imidugudu minini myiza utubatse n'amazu yuzuye ibyiza byose utujuje n'amareba yafukuyemo amazi mutafukuye n'inzabibu n'imyerayo utateye ukarya ugahaga uzirinde we kwibagirwa Uwiteka wagukuye mu gihugu cya Egiputa
mu nzu y'uburetwa. Ubahe Uwiteka Imana yawe aba ariyo ukorera izina ryayo aba ari ryo urahira. Ntimugahindukirire izindi mana zo mu mana z'amahanga abagose, kuko Uwiteka Imana yanyu iri hagati muri mwe ari Imana ifuha, kugira ngo utikongerereza uburakari bw'Uwiteka akakurimbura akagukura mu isi. Iri ni ijambo ry'Imana. Turangirize mu gutegeka kwa kabiri igice ni cya munani umurongo wa 11 kugeza 20. Igitabo cyo gutegeka kwa kabiri igice ni cya munani umurongo wa 11 kugeza 20. Dusome mu izina rya Yesu. Wirinde ntuzibagirwe Uwiteka Imana yawe ngo utitondera ibyo yategetse n'amateka yayo n'amategeko yayo ngo utegeke uyu munsi. Numara kurya ugahaga, ukamara kubaka amazu meza ukayabamo, inka zawe n'imikumbi yawe n'ifeza ya zawe n'izahabu zawe n'ibyo ufite byose bikaba bigwiriye, uzirinde umutima wawe kwishyira hejuru ngo wibagirwe Uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa mu nzu y'uburetwa, ikakuyobora inzira ica mu buri bwa butayu bunini buteye ubwoba burimo inzoka z'ubusagwe bwica na sikoropiyo n'ubutaka bugwengere butarimo amazi, ikagukurira amazi mu gitare kirushaho gukomera, ikakugaburira amana mu butayu iyo basekuruza banyu batigeze kumenya, kugira ngo igucishe bugufi ikugerageze ibone uko izakugira neza ku iherezo ryawe. Uzindewe kwibwira uti imbaraga zanjye n'amaboko yanjye nibyo byampesheje ubu butunzi, ahubwo uzibuka Uwiteka Imana yawe kuko ariyo iguha imbaraga zikoronkesha ubutunzi kugira ngo ikomeze isezerano yasezeranishije indahiro na basekuruza banyu nk'uko irikomeza muri iki gihe. Niwibagirwa Uwiteka Imana yawe ugahindukirira izindi mana ukazikorera ukikubita hasi imbere yayo, uyu munsi ndaguhamiriza yuko utazabura kurimbuka nk'amahanga Uwiteka arimbuye imbere yanyu, niko muzarimbuka kuko muzaba mutumviye Uwiteka Imana yanyu. Imana yacu nitugirire neza. Aya magambo y'Imana tumaze gusoma mu ijambo ry'Imana hari ubuzima, mu ijambo ry'Imana hari imbaraga, mu ijambo ry'Imana harimo ubutabazi, kandi mu ijambo ry'Imana harimo byose bikeneye kubyaremwe byose. Isi n'ijuru byaremeshejwe ijambo ry'Imana, niyo mpamvu no muri iri jambo tuvuga harimo ubutware. Ijambo ry'Imana riravuze mu gitabo cy'Umubwiriza ngo nuhigira Imana umuhigo uzihutire kuwuhigura, kuko guhiga umuhigo ntuwuhigure birutwa no kutawuhiga. Muri byinshi bitandukanye Imana yagiye imenyesha ikibazo Uwiteka Imana agira n'abantu bahiga imihigo ntibayihigure, ndetse kutumva neza uburemere n'ubushobozi n'imbaraga by'Imana, umuntu agatangira avuga ngo Mana ngaho mfasha, Mana unkoreye ibi nahamya kuri Imana, Mana unkoreye kiriya ugakora na kiriya, nagukorera ku manywa n'ijoro, nagera nkaguhamiriza mu bandi kuri Imana, nkahumuriza bihebye kubw'imirimo n'ibitangaza waba ukoze. Maze Uwiteka Imana kuko abishoboye agasohoza isezerano yagusezeranije, akumva isengesho ryawe, akaguha iby'umutima wawe wose wayisabye. Ariko ikibazo Uwiteka Imana agira nuko abana b'abantu dukunda kwibagirwa. Iyo munsi nje ukubwira ngo ibuka isengesho wasenze wa munsi, ubwo ibibazo byari bikugose, ibuka imihigo wahize, ubwo ibyago n'amakuba byari bikuzengurutse, ariko Uwiteka Imana aragutabara. Iyo munsi wa none tekereza neza aho uhagaze. Ese iyo munsi uhagaze he? Umunyarwanda yaravuze ngo utaza hava ntamenya naho hajya. Aho wavuye ni hehe? Ibuka umuryango wavukiyemo. Wavukiye mu muryango uciye bugufi cyane, ariko Imana ikugira neza irakuzamura ugeze aho ugeze. Kandi urabona ngo Mana umfashije nkava muri ubu buzima. Njye njya mbyibuka nkatanga n'ubuhamya uburyo twabayeho turi abana benshi mu muryango ukennye cyane, aho tutashoboraga kurya, ndetse n'iyo twarya tukarya nabi cyase nabwo ntiduhage. Turi abana icyenda, data na mama baratubyaye turi icyenda, mushiki wanjye wundi yarabyaye abandi bana babiri, turerwa turi 11 nta sambu yo kubamo. Igihe twarasaba ati Mana umuntu abuze n'icyo kurya, umuntu abuze umwambaro, hari abandi basenze nkanjye. Imana ikakugirira neza ititeho wavutse, ikaguha agaciro, ikaguha ijambo, ndetse ikagira aho ikugeza, nawe ugahamya ngo iyi ni Imana ibikoze.
ariko uyu munsi abantu baribagiwe abantu bibagiwe ryasengesho basenze bari mu buzima bugoye abantu bibagiwe ryasengesho basenze ubwo bari barwaye bageze aho barembye baba ngo mana wankijije mana unkiza nzagukorera mana nunkiza nzagenda mbwira abandi imirimo n'ibitangaza wakoze abari bihebye nzabahumuriza kuko mbonye kuri imana imana yumva gusenga ku bwoko bwayo maze yakumvika gukiza ariko uyu munsi uri gukora iki nuhigira imana umuhigo ntugatinde kuwuhigura kuko imana itanezerere w'abapfapfa guhiga umuhigo ntuwihigure birutwa no kutawuhiga uko nukuri ku ijambo ry'imana ndongera kwibutsa abizera bari hirya no hino baba bari mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no bari hanze yacyo abizera bumva ururimi rw'ikinyarwanda bari hose hari amasengesho twasenze hari imihigo twahize ariko turebe niba turimo turayihigura iyo tudahiguye umuhigo twahize kandi imana tugire neza ni inzitizi y'umugisha kuko yahagize impamvu ituma wakongera guhiga umuhigo ntago byakunda imana yacu nitwibutse kandi imana nidusubize ku rufatiro ijambo ry'imana mu gutegeka kwa kabiri twamaze gusoma Uwiteka Imana aravugana n'ubwoko bwayo bw'Abisiraheli ubwo bari bavuye mu Giputa bakoreshwa uburetwa na Farawo bamaze imyaka irenga 400 bavuga ngo ya mana basokuruza batubwiraga iri hehe ariko gusenga kwabo kugera imbere y'Uwiteka Imana Imana ihagurutse umukozi wayo Mose abashyira ubutumwa ngo Uwiteka Imana umfashe gusenga kwanyu gutaka kwanyu kwageze imbere y'Imana Uwiteka Imana arabahagurutsa abaje imbere abajanye mu gihugu cy'amasezerano ariko bageze mu butayu bibagira ko bamaze kwambuka inyanja batangira gutekereza gusubira mu Egiputa kwibagirwa ni cya gikomeye cyane ndetse icyo gihe Uwiteka Imana abaha amategeko n'amabwiriza bazagenderaho mu buzima bwabo bwa buri munsi ariko igiteye ubwoba mu gahe gatoya ubwo Mose yaragiye ku musozi w'Imana gusenga agira ibihe byiza basigarana na Aroni umufasha wa Mose bahamagara Aroni ngo yewe Aroni Mose wadukuye mu Egiputa ntago tuzi ko byamugendekeye none turemera Imana zo kutugenda imbere bibagirwa Uwiteka Imana wavuganye nabo bibagirwa Uwiteka Imana wabambukije inyanja bibagirwa Uwiteka Imana wabagaburiye manu kandi ijambo ry'Imana ravuga ngo basakuruza abanye abagaburiye manu n'abamarayika batazi ariko bibagirwa imirimo y'Imana kanya gato barema ikigirwa mana bakuye mu mpeta zabo zamazahabu bari bafite barangije barakibyinira bagitambira ibitambo ngo Imana yadukuye mu Egiputa ijambo ry'Imana ryongeye kutugarukaho ku isanki y'ubwoko bw'Imana twe kwibagirwa Uwiteka Imana twe kwibagirwa imirimo n'ibitangaza yadukoreye turi abagabo wo kubihamya Uwiteka Imana atugire neza atari twe twenyine n'abandi ariko uyu munsi ndagira ngo usubize amaso inyuma y'ubuke ryasenyesha wasenze ndagira ngo usubize amaso inyuma wibuke ya mihigo wahize garukira aho ugeze bwoko bw'Imana kwibagirwa ni icyaha gikomeye Uwiteka Imana ashaka kukwibutsa Uwiteka Imana akomeza abwira ubwoko bwe arabanga ngo noneho rero mugiye kugenda mugere muri cya gihugu nabasezeranije ngiye kwirukana amahanga yarera abakuca ni igihugu gitemba amata n'ubuki kirimo amazi kirimo imyerayo kirimo amazu meza nimugerayo mukarya mugahaga ntimuzibagirweho mwavuye uyu munsi ndibutsa bagenzi banjye b'abanyarwanda muri rusange n'abandi bakozi b'Imana batandukanye hirya no hino hari amasengesho menshi twasenze hari icyo twavuganye n'Imana ukaba ngo mana numvana muri ubuzima bugoye ndetse nzajya mfasha n'abandi bari mu buzima bugoye nk'ubwo ndimo ariko hari ababyibagiwe kandi Imana ibagejeje ahantu hashimishije hari abandi babaye mu miryango iciye bugufi imiryango yemera gutanga ibyabo byose kugira ngo abantu byibuze biga amashuri bagire aho bageze ariko uyu munsi ikintu kibabaje giteye n'agahinda hari aho umubyeyi agerera mu zabukuru afite imuryango afite abana yabyeyi yafashije kandi abo bana be bari gusenga bamwe bafite ndetse n'inshingano muri ya madini atandukanye abandi ni abaririmbyi ugasanga umubyeyi abuze uko agira aricwa n'inzara ntawo kumwitaho kandi afite urubyaro ndibutsa abantu bafite ibibazo nk'ibyo ngibyo mwibuke Uwiteka Imana ko yakoresha ababyeyi banyu muravuka ababyeyi banyu barangije barabarera iyo munsi muriho ndabibutsa kugira ngo mwibuke kugirira neza ababyeyi
kuko nabo babagire neza bababye ntibabataye barabafasha mufite aho mugeze narangiza nsaba kugira umwuka w'Imana amandukire kutwigisha no kutwemeza igikwiye gukorwa tugarukira Imana twe kwibagirwa ibyo uteka Imana dukoreye kandi twe kwibagirwa imihigo uwiteka Imana twamuhigiye kuko arashoboye byose yarabikoze ni Imana yo kwizega no kwiringirwa nituba mu isezerano rye azasoza n'ibiri twasezeranye Imana itugire neza kandi Imana idutabare kandi kadusenga Imana nyakubahwa n'amahanga turagushimye kuko ijambo ryawe ni rizima ijambo ryawe rirakiza ijambo ryawe rihamagara abari hirya no hino bakeneye kuguhindukirira kandi baguhindukirira aho wicaye ku ntebe y'imbabazi ukabababarira ubabarire buri wese yibagiwe icyo yavuganye nawe ubabarire buri wese wahize umuhigo ntawuhigure iki ni igihe cyo gusohoza ibyo twemereye imbere yawe iteka Imana acuri mu ijuru kuko natwe tubona umugisha n'uburinzi buguturutseho urakoze Imana kutwemereye kuboneka muri uyu mwanya uduha umugisha mu byo tuvuga n'ibyo dukora utwagurira imbago mu buryo bw'umwuka ndetse n'ubuzima bwa buri munsi kugira turusheho gukomeza kugira imbaraga zo guhamya kuri Imana tibisabye twizeye kandi twiringiye gufashwa nawe mu izina rya Yesu amen